Nagukunze rwose. Mumirize. Mumenyeye kandi nitwa. Funga amaso yanyu. Ikindi kandi ntihagire uwinjira muri iyi nzu mbere y'amasaha 18. Resitora ni ibintu twashyizeho muzehe azabishobora. Bitwaye iki se? Urabona atari gusaba wenda nawe yasirimuka. Vayo nkwereke gira vuba ariko. Muzehe gira fasta fasta. Ikintu nshaka kukubwira. Iki se? Uzi ko buriya uha ibintu uri kwigira uriya mugore wawe. Uriya mugore wawe yari atwishe mu minsi utari uhari. Nihoresha. Cyohorere se iki? Mwebwe ki se? Mwebwe kumvira muzehe nuko. Nta mwebwe nta mugore wavuze ngo twebwe azadufata duturumbura tujugunye. Ngo abajugunye? Atujugunye nyine ngo wenyine nyine. Uriya mugore nawe ashobora no kuroga. Ntabwo muzi nusu. Muyo nyamara ushaka wakumva ibintu nkubwira ukabitekereza. Ibiki ariko numva. Reka buriya umugore agusuzugura kuriya ni ikimenyetso cyerekana ko uri fake, uri ikintu nyine cy'ikintu kidafite ikintu kimaze mu maso ye. Noneho uranyubaha. Ako muzehe. Kuko uzi ko ari we muntu twasigaranye mu muryango, urukumva ibyo bintu byagorana gute. We ngiye ikintu gitumye nkuzana n'ubwo ngo ndagira ngo muguhunze utaze ku bintu ndi kubwe. Uriya mugore ngiye naramubonye mbona ni umuntu mubi cyane, kandi buriya ikintu namubonye bisaba kugenda ugahindura ukuntu akuzi. Ariko ubundi kavuze ngo ni ngahindura ukuntu anzi gute se? None si yavuze ngo uri ikintu cyawe, ngiye uriya mugore uzi ko njya nyekereza ko ajya azana n'abagabo mo hano. Ariko ubundi mushiki wawe ari Nabila. Shwita. Esther. Oui. Amazina nk'ay'inkuru. Ayo ni ay'Abanyakigali. Abanyakigali mwabaye mute? Eh. Nabila. Ayi iryo ni irisirino. Stella. Stella. Ni akazina nyine bakunda kunyita. Kazungu naryo ni irye. Ese ntubireba ko ahubwo ikibazo ejo bundi azaba yitwa Cyutse. Njya wumva icyo nkubwira. Wegenda ibyo bintu byo kugira ibintu byo kugenda ukarara ibintu by'amazamu. Ujye ukosheshe kureho ushyireho ibintu by'amafuresheri by'abantu b'urungano b'abasore uriya mugore kugera kuri ujugunye. Bro, Christ yaba agiye guhindura style. Akuzi yibeshya akagenda agakuramo ibintu byo kwitwara nk'abasaza. Uvuze ngo buro. Iyi modoka se uvuze ntugasetse. Ni buro y'iki se? Bro. Mzee weva mu byo nkubwira. Fata ingofero uju. Kubundi mwebwe murinda mwavuga ibyo. Yesu we. Uretse ko nabibereye. Mzee mureba ari kabisa. Ampaye nziza rusumba ndika. Sinegera nkubwira. Ebana ubundi ibindi byo njye navugaga. Eh. Nari mbizi. Ariko nkabura ubundi ibi ngibi iyo umuntu abishyizemo abagore, abasaza, urungano, urubyiruko, abantu n'abantu nk'aha mu cyaro. Ndabona uri umusirimu cyane rwose. Aho ugeze hose kabisa. Ubundi nibi navugaga ntaramenya ko ubifite. Ku buryo atazongera kunsuzugura. Abakobwa ojya uriya mufate uturumbura ujugunye hanze. Tangira ujya abana b'amatayi. Bamwe batikoraho bambara utuntu tugeza. Uretse ko uriya mwana wawe nawe nabonye atari sawa. Oya yirwariye mu mutwe. Ibi nibyo bigezweho. Ewe ahubwo uzi gutekereza kure. Umuryango w'iwanyu bose waruzi ubwenge ubundi na mama yarazi ubwenge ahubwo dore ikintu mubwira. Irukana umugore urebe ngo abana bari imbere. Abana bose abandi b'amatayi. B'amata. Rego uriya mugore utabyara arutwa n'udahari. Mwirukane. Mwirukane. Jugunya hanze kucyo pembeni. Ajye iwabo cyangwa ajye muri Nyabugogo. Niba erega bene uriya mugore biriya ni ibijyabarezi. Biriya bijyabarezi. Aba ari ukurya amafaranga gusa nta musaruro, nta nusugize ngo impamvu yuko batakubyarira niki barabiteza ibintu by'ibishinge cyangwa bakanywa ibinini. Bakabura urubyaro. Ura ntago aba akeneye kubyarana ni ukukujya gusa kamera nk'umuswa akakumunga. Ahubwo wowe gerageza umwirukane hakiri kare kuko uri gusaza imburagihe. Uri umusirimu, abana bagenda bakimena bamataye yigira ngo bakimena, noneho ugahindura demarishe ukambara pocket down ukagenda wipamba. Siko mungiriye inama rwose. Erega muyamba wacu ni uw'icyerekezo. Ubu ngiye kwiga n'ingendo zimwe zanyu. Ubundi genda neza widunda ukuntu widunda. Hano biriya by'abasaza kabisa ngendana aho n'amafaranga kabisa. Umukobwa cyangwa umugore uwo ari we wese umbonye ubwo ntabwo nagucaho cyane. Ebana abakobwa noneho ugashaka ikintu cya envelope ugashyira mu ipantaro. Mumirize mumenyeye kanjimitwa funga amaso yanyu. Ikindi kandi ntihagire uwinjira muri iyi nzu mbere y'amasaha 18.